binyanda iminsi turayisiga dusanga iyindi amezi turaminuka none dore uko nokwa nyuma uwambere inshuti nshimangira ntishisha unyigisha byinshi byiza nshima byanshingishije imizi none dore nshoje nkomeye warakoze cyane inshuti yanjye dore ukwezi nokwa nyuma turimo kwifurije kuzagusoza neza nkuko wagiye usoza yandi kandi ukazatangira umwaka unezerewe mboneho umwanya ko kwifuriza umwaka mushya muhire wa 2019 uzawugira mishya nihirwa abanyeshyari bashyame uzakora ibyo usabwa kandi wifuza byakugirira akamaro wowe ubwawe utagambiriye na rimwe kunezeza bose kuko ndabizi ntiwabibasha ndabizi abacantege bo ntibazabura ariko uzibuke ko igihano cyo gushemba ari ugukorana imbaraga ukagera ku ntego zawe nkwifurije umwaka mushya muhire wa 2019 nshuti yanjye.